Nshuti bakunzi b'imbarutso ya demokarasi, reka nongere kubifuriza kugira ibihe byiza. Mbaha ikaze hano ku mbarutso ya demokarasi, aho muri hatandukanye mu bice murimo bitandukanye, yaba mu Rwanda, ubwo ndavuga mu majyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba, ndetse no mu mujyi wa Kigali n'abari hanze kure y'imbibi z'u Rwanda. Mwese turabasuhuje, mwe mudahwema kutwereka ko mudukunda, yaba muri comment ndetse no mu bindi bigiye bitandukanye, aho munatwandikira kubashaka kuganira natwe kuri email yacu ni imbarutso ya demokrasi @gmail.com. Uyu munsi rero tuje kuganira kuki hashize imyaka igera kuri itanu yose igihugu cy'u Rwanda ndetse na Uganda, umubano w'ibihugu byombi harimo agatotsi. Ni iyo myaka itambutse, hari byinshi byagiye bivugwa ku mubano w'u Rwanda na Uganda, aho byavugaga ko Uganda ishimuta bamwe mu banyarwanda bakagirirwa nabi bagafungirwa muri Uganda, mu gihe bivugwa kandi ko abanyarwanda kandi ni nako biri, abanyarwanda twakira abagande neza bakaza mu Rwanda bisanzuye. Ku murongo wa telefone rero turi kumwe na Musa na Jarik, akaba ari umwe mu rubyiruko bifuje gushinga ishyaka, akaba ari no muri gahunda yo gushinga ishyaka yise People's Party. Jarike, tuguha ikaze ku mbarutso ya demokarasi. Murakoze cyane. Yes. Umuhungu wa perezida wa Uganda, akaba n'umugaba w'ingabo z'iki gihugu zirwanira ku butaka, Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba, amaze iminsi agize uruzinduko rw'umunsi umwe ku butaka bw'u Rwanda, aho yarazanye ubutumwa bwa se ku mubano w'ibihugu byombi. Uruzinduko rwa Muhoozi ni iki uruvugaho? Ese umubano w'u Rwanda na Uganda wabugiye kongera kuzahuka? Murakoze n'abadukurikiye ku mbarutso. Yewe ndabanza nshimire abanyarwanda n'abagande, abanyarwanda n'abagande nk'abaturage ubwabo, ko bakomeje kugaragariza kubana mu buryo bw'amahoro kandi bwisanzuye mu ngeri zitandukanye. Ntago twigeze twumva aho abagande babagiriye nabi abanyarwanda, cyangwa abanyarwanda bari bagirira nabi abagande, ahubwo twakomeje kumva amakuru meza avuga ko imiryango y'abanyarwanda n'iy'abagande igishingiranwa, cyangwa iy'abanyauganda n'ibagirango, niko hari ababivuga. Tubanze tubyishimire twese ko umubano nk'abenegihugu wakomeje kuba mwiza, ari nacyo gikenewe muri Afurika hose. Niba ubuyobozi bwacu bw'igihugu kimwe n'ikindi bwo bwagiranye ibibazo hagati yabo, ntibize kugira ingaruka ku mubano w'abaturage ubwabo. Ibyo turabanza tubyishimire. Tunishimire n'uko leta zaba zagize mu gutekereza ko tubanze twishimire ko mbere twari twaragize nk'ibihugu igitekerezo cyiza cyo kwishyira hamwe nka karere k'iburasirazuba, bigomba no kubyara umusaruro. Umusaruro w'igihugu kikabigiramo inyungu kuba turi muri East African Community. Henshi muri Afurika byagiye bigaragara ko gushyira hamwe kw'ibihugu byagiye bigorana, ariko turashima ko East Africa rifite aho imaze kugera, by'umwihariko ibihugu byari muri koridoro y'amajyaruguru, North Corridor, u Rwanda, Ugande na Uganda na Kenya. Tubanze tubyishimire byayimaje gushyira hamwe abaturage. Iyo wagendaga mu karere iyo waguye Uganda umvuga kuri mu gihugu cyawe, Uganda yabaga ari muri Kenya umvuga ko ari mu gihugu cye, n'ibindi byose nako byari bimeze. Turashimira ko byari bimaje kuzamura imyumvire y'abaturage, kumva ko kuba uri Uganda nk'aho uri mu gihugu cyawe, Umuganda uri mu Rwanda kumva ko ari nk'aho ari mu gihugu cye, twese amategeko aturengera kimwe. Tukanashimira ko n'ingendo zari zarohejwe ngira ngo twese twagenderaga ku ndangamuntu. Kujya Uganda na Kenya byari ibintu byoroshye, ni ibintu byo kwishimira mbere ya mbere. Ariko rero bibaho ku bihugu umubano ushobora kutagenda neza, biba atari ibintu byiza. Ngira ngo u Rwanda na Uganda kuba bitabanaga neza, ku ruhande rwacu nk'abanyarwanda dufite byinshi twahombye, nubwo n'abagande nabo bihari, bigomba kuba bihari, bahombye. Ariko twe turavuga ku ruhande rwacu ko nitwe nk'abanyarwanda twabigiriyemo ingaruka nyinshi. Urebye imibare y'abanyarwanda bavanywe mu mirimo yabo Uganda ari myinshi, urebye uburyo twahahiragayo ku giciro kiri hasi, bitewe byinshi byinjiraga,
cross border business zakorwaga n'abanyarwanda zihuza u Rwanda na Kongo y'Iburasirazuba n'u Burundi byagize byinshi bihungabanya. Aba ni abantu bose babuze business zabo zisanzwe zahagaze. Nkabankeka ko kuba umuhungu wa Museveni Lieutenant General Muhoozi. abantu umujyanama w'ingabo za gisirikare wihariye n'umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka, akaba kandi n'umwe mu bashyirwa muri diplomasi ku rwego rwo hejuru mu gihugu cya Uganda, cy'Ubugande. Dore ko azanasimbura na se ariko biri kuvugwa. Ariko ntabwo twabyemeza ko ngiye nemera ko abaturage ba Uganda aribo bazahita muhuza asimbura Perezida Museveni. Yego. Ubwo ni ibintu bishimishije kuba wenda ubutegetsi bwa Uganda bwagira intumwa bwohereza mu Rwanda, ubwo dutegereje ko wenda mu Rwanda ruzagira igisubizo rutangaho mu kohereza indi ntumwa. Ntabwo nawe uvuze ko ari cyo kizaba, ariko ubwo ibyo ari byose turabyiteze cyangwa n'ibikorwa bikava mu ngendo zo gusurana no kuganira. Kayen Rugaba yavuze ko baje gusura Uncle we. Uko yabivuze twe benshi mu benegihugu b'u Rwanda n'abo gihugu cy'u Bugande ni benshi bimeze gutyo. Hari abafite banko babo benshi mu Rwanda, hari n'abagande bafite banko babo benshi mu Rwanda. Ibihugu by'ibivandimwe byadushimisha ko umubano wakongera ukaba mwiza, n'ikimenyetso cyiza ko umuhungu wa Museveni yasura u Rwanda kandi akazana ubutumwa bwa papa we, atari nk'umuhungu we gusa, ahubwo ari nk'umuyobozi, umwe mu bayobozi bakomeye mu mu gihugu cy'u gisirikare. Bugande. Tweet za Muhoozi zisobanuye iki? Dore ko aherutse gutangaza ko anko we ari Kagame, ko umuntu aramutse ateye u Rwanda yaba ateye umuryango we cyangwa agize icyo akora kuri His Excellency Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Tweet ze zivuze iki ku byo amaze iminsi atangaza? Nta nubwo ari icyo gisobanuye, gusa nari nkubwiye ko Abanyarwanda n'Abagande n'abavandimwe dufite benshi, natwe muri twe hari benshi bene wacu bari Uganda, bivuze ko n'Abanya-Uganda bafite bene wabo benshi bari mu Rwanda. Yes, ariko aka kanya turi kuvuga ku Igitangaza ruzinduko rwa Muhoozi. nibyo ndi kuvuga, ntabwo byaba ari igitangaza ko rero Kayen Rugaba yavuga ko afite nyarume mu Rwanda, nta gitangaza kirimo. Kandi uretse no kuba yabifata nk'umuryango gusa n'igihugu gutera u Rwanda n'u Bugande, ntabwo nkeka ko ariko bwabo, ntabwo nkeka ko hari inyungu bwabo bufite mu kuba u Rwanda harimo intambara cyangwa bigende gutyo. Ntabwo nkeka ko u Rwanda hari inyungu rwagira igihe u Bugande bwabo bufite intambara. Ubona yewe tutanagiye kure n'ibihugu by'ubuturanyi, wabonye ko mu gihe politiki itari imeze neza n'u Burundi dufite byinshi twahombye mu gucuruzanya. Twe rero muri umuntu ubara ku rwego rw'inyungu z'umuturage, yaba w'umunyarwanda cyangwa n'undi wo mu karere, ngende izo nyungu ziba zahagaze, ubwo buzima bwiza abaturage baba bifuzaga baba bwahagaze. Ntabwo ntekereza ko ibyo Kayine Rugaba yavuze byaba biri kure y'iyo mpamvu. Ngiye byumva gutyo kuba umuntu yatera u Rwanda nta nyungu yabigiramo cyangwa igihugu cy'u Buganda cyabigiramo, Yes. ku buryo yaruta kubaho u Rwanda ari igihugu gitekanye gifite umutekano uhagije ko nkeka ariko twacuruzanya kurushaho. Usibye ko wenda tuvuze no ku by'umutekano, aherutse no kuvuga ko igisirikare cyabo UPDF ari cyo gisirikare cya mbere muri Afurika muri rusange ko nawe apfa kugihiga. Ikindi, kuba hari imitwe irwanya leta y'u Rwanda bivuga ko icumbikiwe muri Uganda, umubano w'ibihugu byombi ubona uzashoboka mu gihe bivugwa ko hari imitwe irwanya leta y'u Rwanda iri uyu munsi iri muri Uganda? Ntagira amakuru menshi nkoraho kuko ntabwo mbifite amakuru menshi yuko iyo wenda iyo mitwe yabikora cyangwa idakorerayo. Hari ibyo leta y'u Rwanda ari nayo leta yacu yafasheho umwanzuro kuvuga ko hariyo abarwanya leta. Icyo nibaza gikomeye ahubwo se kuki hari abanyarwanda baba bakirwana n'abandi banyarwanda. Gushaka igisubizo rero ahubwo twabona kirambye ni uko abanyarwanda batarwana n'abandi banyarwanda, kuko na ba leta yacu bavuga ko bariyo ari Abanyarwanda. So kuki bakwigumura bakajya gukora imiti
inyeshyamba cyangwa iyiterabwoba nkeka ko ari imbaraga natwe igihugu kiba cyose. Njye nifuza ko leta yashaka igisubizo kirambye ku buryo nta imitwe y'iterabwoba n'inyeshyamba yahagarara kandi abanyarwanda bakabaho bishimye ko igihugu cyabo kimeze neza. Numva ko byashoboka ko tuzabana kuko niba dufite leta itekereza umunyarwanda cyangwa buri muturage wese nabo wenda baba baragiye gukora ibyo bikorwa by'ubunyeshyamba n'iby'iterabwoba nabo bigomba kugira umurongo bashyiramo kandi mwiza ku buryo nabo baza tugafatanya kubaka u Rwanda rwacu. Yes, nk'uko benshi tubyifuza. Yego, umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda wungirije ari mukuru Arinda akaba yavuze ko icyizere ku izahuka ry'umubano w'u Rwanda na Uganda wamaze imyaka itanu urimo agatotsi kigeze kuri 60% usubira mu buryo. Iki kigereranyo ni iki ukivugaho? Njye nifuza ko byagira ku 100%, ubwo bikiri kuri 60%, rero ndumva biracyari hasi kuko bigomba kuba biri ku 100% ubundi. Ikindi gato, kuba hari umwe mu ngabo za Special Force za UPDF zo muri Uganda wafunguwe wari ku butaka bw'u Rwanda, wari ufungiye mu Rwanda akaba yararekuwe ubwo yari ari mu Rwanda, umuhungu wa Museveni, bivuze iki? Ibyo ntabwo nabitangaho amakuru menshi, nabirekeraho mu nzego z'umutekano baba bazi uko byagenze. Nta makuru mbifite, usibye kuba na kuri Twitter avuga ko wasubiranye umusirikare wa Uganda wafatiwe ku butaka bw'u Rwanda. Yes, ariko ni ibintu byiza, ubwo byose asubiye mu gihugu cye, nawe akeneye kugira ubuzima bwo kubaho mu gihugu cye kandi ameze neza. Kuba hari Abanyarwanda bivugwa ko bashimutirwa mu gihugu cya Uganda bakakorerwa iyicarubozo, yaba mu mutwe, ku mubiri, ndetse no mu bitekerezo muri rusange, ese ni bande bagomba kubigiramo uruhare kugira ngo umubano noneho ugende neza, hatavuzwemo icyo kintu cyo kuba igihugu kimwe cyashimuta bamwe mu baturage b'ikindi gihugu bakaba babakorera iyicarubozo? Izo ni ingaruka z'imibanire mibi y'ibihugu nka za guverinoma cyangwa ubuyobozi bw'ibihugu, nibo bagomba gushaka ibisubizo byabyo by'ibyo bibazo hagati mu buyobozi bw'ibihugu. Igihe cyo natangiye mvuga ko nishimira ni uko abaturage nk'abaturage ba Uganda ntabwo bigeze bareba n'abo baturage b'Abanyarwanda, cyangwa ngo abaturage b'Abanyarwanda barebe n'abaturage b'Abaganda. Njyewe rero mbirebera muri uko kurebera ku rwego rw'abaturage, ariko hagati ya za leta na leta baba bafite byinshi bari kuganira cyangwa bafite impamvu babikoze. Ubwo byaba byose si ibikorwa byiza niba koko bafata abaturage b'Abanyarwanda nk'uko tubisoma mu binyamakuru, byaba bigaragaza icyuho kinini kirimo kwihuza kw'ibihugu. Yes. Perezida Paul Kagame akaba ari nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, ndetse n'umukuru w'igihugu cya Uganda ariwe Kaguta Yoweri Museveni, ubwo bahoranye mu gisirikare, ubwo Perezida Paul Kagame yari mu gisirikare cya Uganda. Nyuma yaho uwitwa Museveni akaba ari perezida wa Uganda ari muri South Africa, bamubajije ku mubano we na His Excellency Paul Kagame, avuga ko ari biri hagati yabo. Ndetse na His Excellency Paul Kagame ubwo yari ari kuri Al Jazeera yavuze ko umubano we na Museveni bagomba kwicara bakawuganiraho. Ubwo nibyaba bivuze ko kuba u Rwanda na Uganda bitari kumvikana, wenda dusoza, kuba bitari kumvikana biri hagati yabo bagabo bombi, ubwo nibo bamenya niba biri hagati yabo bombi, ariko nemera ko ari abakuru b'ibihugu bombi. Rero ubwo niba ari ibyabo byombi byarabaye iby'igihugu, simbona ko byakwiswe ibyabo bombi kuko ni iby'igihugu. Njye mbona ari hamwe abantu twabona iyo pozisiyo, kuko niba hari ibyo bapfa hagati y'igihugu yabo ntabwo byakabaye impamvu yuko bigira ingaruka ku mibano w'ibihugu byombi. Njye numva iyo pozisiyo y'abantu twakagize. Yes.
Kuba uyu munsi nta kintu twari twabona kiva ku ruhande rw'u Rwanda nk'uko byavuzwe ko ari ibiganiro byagizwe hagati y'umwishywa na muyomba wiwe cyangwa se anko wiwe. Kuba nta kintu twari twabona usibye Muhozi, General Muhozi uri gutangaza bimwe mu bigiye bitandukanye, ntibyaba bivuga ko u Rwanda na Uganda bitari byakunda kuko nta kiravamo ku byaganiriweho. Aya ariko u Rwanda nirwo rwatangiye rugaragaza ibibazo. Uganda yatangiye gutanga ibisubizo bya byose ku bibazo u Rwanda rwagaragaje. Ku bwawe ubona umubano w'u Rwanda na Uganda wakemuka gute dusoza ikiganiro? Kuba habaye nk'uko wari ubivuze, nk'ukuba haba ibibazo hagati y'abayobotegetsi b'ibihugu byombi, ubundi ntabwo byakagombye kugira ingaruka ku mibereho y'ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi, kuko twarangije kugendeye ku masezerano twari tumaze kugeraho n'uburyo abaturage twabyungukiragaho. Hakagombye ko hagati yabo baragize ibindi biganiro cyangwa niba nibyo bakora nabo nk'ibikorwa bya politiki bya rodingi oba muri politiki, ariko ntibyakabaye ko byagombye kuba byaragize ingaruka ku baturage abenegihugu ku mpande zombi, kuko u Rwanda abaturage benshi babaye bagaruwe mu Rwanda bari bafite imirimo muri Uganda, kandi natwe dufite byinshi twaguraga i Ugande cyangwa muri Uganda. Ntekereza ko nabo abaturage bari abakoraga ibyo bintu bari bafite izo bizinesi, izo nganda zakoraga ibyo bintu barahagaze bafite igihombo nawe kinini. Umubano rero biramutse bibaye koko ko ari impamvu wari umuzi haruguru, yaba bibaye ikibazo gikomeye, kuko icyo gihe ibyaba byarakozwe mu mazina y'abaturage n'abantu b'ibihugu byaba biri kubangirizwa n'amazina y'abayobozi ubwabo. Yes, reka tugushimire inshuti bakunzi b'imbarutsa demokarasi, reka tubashimire mwe mwabanye natwe muri iki kiganiro gito tugiranye na Musa Najari, akaba ari umwe mu rubyiruko uri muri gahunda yo gushinga ishyaka People's Party, ishyaka ry'abanyarwanda. Ni byinshi twagiye tuganira nawe twumvise uruhande rwe ku bijyanye n'uruzinduko rw'uyu Lieutenant General Muhozi Kaina Rugaba ubwo yazaga mu Rwanda aje kugirana ibiganiro n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Ni byinshi rero abagande n'abanyarwanda duhuriraho, icyo twakifuza nuko umubano w'ibihugu byacu byombi wakongera ugasubira mu buryo tukongera natwe gusurana, kuko dufite imiryango hirya no hino muri Uganda by'umwihariko, dore ko na zimwe mu nzira zica mu Rwanda zigenda ngo muri Burundi uvuye Uganda zagiye zicishwa muri Tanzania kugira ngo bahite bagera mu Burundi byoroshye. Ariko twifuza ko ibihugu byombi byagira imishyikirano myiza bikongera bigaca mu mucyo, dore ko ari byo abantu bose bakomeza kugenda bifuza. Reka ngushimire Jarike ku kiganiro ndetse n'umwanya wawe waduhaye. Mwakoze cyane, kandi tunasuhuze n'abanyarwanda bene wacu bari Uganda n'abaganze bende muri rusange, ariko intashyo z'umwihariko zigere ku banyarwanda baba bafite ubwene bw'igihugu bw'u Rwanda n'abatabufite, abitwa abanyarwanda bose bari Uganda tubasuhuze. Icyo nasohorezaho n'abasezera. Yego, urakoze. Iyi ni imbarutso ya demokarasi.